Hari akantu kajya kanshanga nkawe ko ndiba muri iyi minsi wabuze, usigaye uba warambuze se kandi ubona ndi muri izi karitsiye, man. Imbere cyane. Reka reka. Ubwo iki? Ntuzi ko icyo umbwira ngo narabuze kandi ubona mba ndi muri izi karitsiye, man. Warabuje gake, ahubwo se ugiye? Reka ko, mana, ngiye kureba icyana hariya, man. Kuri iriya nzu ndi kureba se? Eh, cyane. Kandi ariho ngiye, hariya nta cyana kiri umunsi nagera. None se warabugiye gukora iki? Yewe, ni chérie wanjye we, kandi abizi ntabwo yakwemera. Eh, none se we yakwemeresheje iki ku buryo njye atankunda, man? Na nyuma uriya twe turi kumwe, wowe ntabwo yakwemera rwose. Ubwo se ushatse kumbwira ko wamuriye? Bigabanya, man. Reka njye nkubwire, ngiye kureba icyana hariya hepfo, nawe reba inzira zawe. Cyane, man, ahubwo nyura aha ngaha nigende. Ako sawa. Kanzamuka ariko ndagukurikira, man, ntabwo wangenda, ntabwo bishoboka unjyana umusozi, man. Ese wumvaga uri bugendane, man? Ariko, man, uracyabura iki? Ariko wajya ugabanya umunwa, man, urumva wanjyana icyana nka kiriya? Man, hano hari iki cyawe? Ikikuzanye hano nanjye nicyo kinzanye. Ujya ugabanya ibintu Ariko se by'umuntu. n'abana se tugiye kubarwanira noneho? Umenye yuko ari kwa fana. Genda bakurase nyine. Wowe se ntabwo bagutobora? Reka reka, ngende hazwi, man. Rega isura bikanga isasu. Eh, urabizi neza. Cyane rwose. Gabanya menshi ugasubira inyuma ariko. Nimba ugiye mu rupfu, nanjye niho ngiye. Ngiye kwishutirira cyane cya mbere cyo, sibyo? Wewe wa mukobwa nta nubwo anakure, wasubira inyuma ariko. Harya ugiye kwishutirira icyaha? Aho wasubira inyuma. Nose ni batiri ugiye gushitura se ku buryo uri igice cya Ariko sha, cya urimo kwitunganya habaye. Inyana y'imbwa iri kunkurikirana cyane, sinzi ikintu irambaza. Barata mubwire ikibazo dufite. Uyu muginga gafite icyana tereta hano. Mutarwana. Itonde nkubwire, uyu murenzi gafite icyana tereta hano. Nimba njya abona nawe nameze ku buryo nataza kugitereta, nibyo nibaza. N'uwawe. Waretse umukobwa w'abandi, sha. Noneho akantu kanashekeje ni kwa fandi, kandi fandi yaramunyemereye, ndabizi. Yaramukwemereye. Uyu murezi aramukwemera se ugira akazi ka leta? Kataba kariki icya mbere nuko urukundo yarumariyemo shawe. Birirwa bamufatira mu bitoki yiba inkashi z'abaturage. Nubwo ejo bafashe. Eh, dore ni iki? Urutoki rwa so. Wowe se n'urwanya ko umva nkubwire, njyewe nanjye nje kureba icyana hano, none ngo nawe aje kukireba, ubwo se wadukiranuye, mana? Reka mbagire inama rero. Amubwiye. Reka mbagire inama. Reka tugire inama. Muziyahure. Umva ngo ibitotsi biranyije we, nakurya inkokora wowe. Ushaka gupfa niyo kintu tugiye gupfana, ndabizi araguturitse. None se reka nkubaze, ko wambwira ngo ni umukobwa ugiye kureba urupfu? Bivuze ko n'ubundi bamaze kunsinya mu muryango. Tugende bajye kuturobora wana, tugende. Asundi urapfa. Tuza twagezeyo, man. Urahazi se? None se aha ngaha? Ariko wagira ngo uko ndeba uhaza yonye iwanyu. Ubundi se sinjya nyiryo usibye ko nakwirengagije. Nta nituza. Ariko se watuje, man, n'ubundi tukajya gupfa? Ntabwo hano ari iwanyu cya mbere cyo. None se ubundi we ni iwanyu? Ugiye gutangira kuzana akavuyo mu rugo rwa fandi. Ndabizi neza ko nawe hano atari kwa se. So basase. Wowe se nyoko wa nyoko? Wakurya ikintu mwakumenya ijisho. Ko numva muri gusakuza iwanjye, muri kujya he? Umva fandi arimo aravuga. None se we wamwumvishe nta matwi ufite? Ubundi se ufite n'iyo gofero ntibigire. Nta kibazo sha, nawe ibyo bikangaga rye ntabica. Ukavuye muzanye iwanjye, ndaje nkabamaremo. Ugiye gupfa. Ko muri gusakuza ibiki hano, murije hano? Uyu yaguteye. Njye namuteye iki? Si ibuye se? Wowe se harya we tufitanye iyihe randevu? Yibagiye kuba utaha ni ngewe wari chérie w'umukobwa wawe. Chérie w'umukobwa. Ariko wari uzi ko mumaze kubyimba mwa? Njye naje nanabyambariye, nambaye n'ikositimu. None se wikanze hano waje mu bukwe, man? Naje kwa sebukwe. Tuzi ni wowe ufite ivogonyo, sibyo? Ushobora kuza kumutsindira, sibyo? Eh. Eh, ushobora kuza kumutsindira, sibyo? Ushobora kuza kumutsindira. Ntabikubwiye ariko ndamutsindira nyine. Wowe nawe. Yes. Ah, aka ngaka kavamo n'agakozi ukazaza utekera. Namutsindiye. Oya, wewe urumva uzaba uri umukozi w'urugo rwanjye. Niko wowe se umukobwa njya amuzaniye? Umukobwa namuzaniye ibintu birenze. Ibirenze? Yes. Okay. Ah, ubwo rero noneho mugiye kurushanwa agaciro k'ibintu mwamuzaniye, turebe ko muzanamutunga. Njyewe nta kintu nari bumuhereze, umva uri bwemere. Ngo afate ibyawe. Fata ibyawe. Mbese wamuzaniye ubu bushwanga? Ushatse kuvuga ko ari umwanda mbese? Oya, twabiretse. Njye namuzaniye impano, wowe, impano, impano, impano. Imana. Impano. Wowe muzerekane, muzerekane, va va va. Zamura amana. Zamura. Banza niwe wavuga ko Nayibanza. njye kukwereka ibintu. Mbabone. Oya, wimoma. Turinze. Njye namuzaniye icyo bita ikofi, imana. Ibyo ni ibiki ariko? Reba hano afande, namuzaniye icyo bita ikofi. None ushatse kuvuga ko wubatse ikofi? Njye nubatse ikofi. Eh? Yes. Urayibona? Urimo umaje kubyimba. Nzanamubyimbura wowe. Aha, okay, wowe. Njye namuzaniye impano. Yarebye muri uru rugo nta kindi kintu mukennye. Igitoki. Eh. Igitoki gisobanuye iki hariya? Ubwo ni ukuvuga ko umuzaniyemo, ubwo ni ukuvuga ko umuzaniyemo Enoki, ubwo ni ukuvuga ko umuzaniyemo umuzaniyemo imineke, ukamuzaniramo umutobe. N'ibishishwa. Action. Niko. Nice. Hey, sha reka mubwire. Ariko ubundi reka mubaze. Yes. Aha ngaha ubu se mwayobye, se wasanga ari wo musonye mwasize ubundi museze iwanyu? Cyangwa uwo muranyitiranye? Afande. Yes. Usibye n'ikofi, njye nitwaje n'agakingirizo. Agakingirizo? Ushatse kuvuga ko umukobwa wanjye aha ngaha ari iwabo w'imitezi, ari iwabo w'amasida, w'iwabo w'imyandagara, ibintu byose, eh? Umukobwa wanjye ushatse kumbwira ko ajyamo iyo myanda yose? Wowe icyo wakishe wisubishamo, icyo wakishe harya wowe wambwa we, wowe ngo bimeze bite? Njyewe umukobwa wawe fande nzamutunga, ndayifite nayo ndayafite, n'ibyo kumana ndabifite, nzamutunga unezerwe. Ubu njyewe usanze njyewe ari umuntu, njyewe aha ni imihanda yose nagiye nyuramo, njye urumva njyewe ese ubundi ko ubundi ubwo nagira umukwe nkawe ukambwira ko njye byazavamo? Reka reka. Baranyanze ndagashwe. Njye namuzaniye n'impano noneho. Kugira ngo nunge abakwe nkawe, ahubwo ikintu ngiye kubakorera sibyo, umuntu wese uri bunyure muri uyu munwa, uri bunyuremo hano, Afande, ujyanye he? Genda ujye kukica. Genda ujye kukica. Imiceri yose nariye n'amafiriti, narabariye narabaryoheye, mureke nze nigende. 2, 3. Genda ukice, genda ukice, n'ubundi cyankurikiraga nabishaka. Bavugaga ibiki sha? Genda ukice. We hano. Genda ukice. Mbese njye uranjyana he? We nyine nawe nyine yewe ujya kwereka aho abakuru bambaye. Mbabariye fande. Rwose ngenda guhera. Fande. Ndaguhereza akiri ikote. Emera urijyane. Emera urijyane rwose. Urazi ko Akiri ikote. wanyibeshyeho, wanyibeshyeho. Emera urijyane. Wanyibeshyeho. Ariko ni akiri ikote. Asize usaze umugore. Reka pe narebe. 1, 2. Aha. Ibi bintu ubona bizarya? Ni amafoka bifite mani. Mama wagize umuntu ufashe ku igare. Nase reka nkubaze. Nibarize. Nambaza nariye. None se nimba bitazarya, ubu ngubu wowe wirwa wisibanga mu bicu? Reka nkubwire, umunsi uzabishakira isiniya n'amasahani bakabikarangira bizarya. Umva se Rafi, enda zimfasha ariko. Kora subscribe kuri Kubahe Comedy. Ntiwibagirwe n'agasheya. Akarayike se. N'agakomenti. Reka nkubwire rero Kennedy, abantu batureba badukurikirana, Badutere inkunga, Imana ibahereje umugisha, ibashyirire aho bavanye. Urumva, bino bintu bisaba kwizera. Amen. Amen. Uku ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka ngusenge. Aya nta sengesho ryawe nshaka, man. Ariko se Imana wajya ugabanya? Aya, man. Uwiteka Imana, Nawe Imana, mu izina rya Yesu, gacinarara wowe, nawe izakurinde, nawe izakurinde, ikurindagize. He is protect you. Ha, reka nigendere.